Mu masaha 6 miliyoni 4. Noneho uri aho ngaho, man, mu Rwanda n'ubundi uri kuvuga ngo nta Cyongereza tuzi, nawe uri gukoresha Ikinyarwanda. Basi bihindura, ukore kote English. Ariko urimo urataka Musinga. Musinga uramushaka yiki? Aya ntabwo ari Musinga ndi kuvuga, nuko ako Dumba. Ako uzi, man, hano wa boro nuko natakwereka. Hano wa boro mfitemo ibisebe, man, bankurura hasi mu marangi. Oya, bankuhagarara. Oya, Dumba, ngenda kubwira ngo mu marangi njyewe nari mpagaze ku ntebe, Bonsa arangije ayikubita umutego, ndwana nayo hasi nabi. Muguye ku maguru ngo mutemo pisi, ngiye ngaragare kuri kamera y'ibihumbi magana angahe. Umuswa barankurubanganya hasi, ubundi baba bumva tutazapfa. Abantu baba baransaba MoMo yawe. Ni 078 74 58 401. Kwizera Cedric. Nushobora kundemera ntiyibaraguza, anyandikire DM, ndayimubwira. Ashobora kuvuga ngo ashobora kwitwaza ngo kuko ngiye phone yanjye yitwa yowe_bogayi, unyandikire amafaranga, man. Kandi ushyira munsi y'igihumbi ambwira nyamuhe ngewe, munsi y'igihumbi ntayo nshaka. Byaba byiza. Ushaka kukuremera ntiyibaraguza yaguhe. Aya, wibaraguza rwose. Nitwa Yowe Bogari, ni njye muntu ubu ngubu kuri Instagram reels zirebwa cyane. Iyo usearchinze W gusa bahita baguha Yowe Bogari. Unyandikire ngo nimero ndemere, kandi munsi y'igihumbi ndayagusubiza nkukubiye kabiri. Munsi y'igihumbi uhita umukubira kabiri. Aya, ahubwo Dumba wihereho, hasta la vista, do irenda kuzima. Aya nyuma ariko abakote tweta bo mu Rwanda, man, tugira views, turarenze ahubwo. Kubera iki? Batuvuga za TikTok ziduhemba. Kubera iki wita Bogari? Kubera iki wita Bogari kandi uri akantu gatoya? Wapi, ngiye mfite icyizere cyo kuba muremure. Aha, yewe, Bogari ntikabaho, ni agasazi.